njyewe nta muntu kigeze amenyesha na polisi ubwayo ntigeze inyandikira ngo wenda nyisuzugure nange kuyitaba nta buyobozi bundi bweze bumpamagara ngo nange kubyitaba nje ntangajwe none aha muri iki muri aya masaha ndyamye ndwaye ndyamye hani wanje muri saro umukobwa wanje numva arambwira ati ga polisi yateyemo hano myanzuro y'ukiko barayizanye bayizana igihe cyararenze ndavuga se ruwisiye kuzanya imyanzuro y'ukiko iyi myanzuro iturutse hehe Hari mu masaha 3 za mu gitondo ubwo uyu Murenzi Jean Paul uvuga ko yarasanzwe arwaye yabonaga umuheshya w'inkiko aherekejwe n'inzego z'umutekano zimusangiwe agasabwa kuva mu nzi gitaraganye mu gusobanuza abwirwa ko ariko imyanzuro y'urukiko ibigena kuko ubwo yishyuzwaga amafaranga 1500 yaje kunanirwa kuyishyura bijya mu nkiko kugeza ubwo inzu yigurishijwe mu cyamunara ubwo radio na tv 1 byahageraga byasanze ko kuba ibikoresho by'uyu muryango bitererwa hanze ndetse n'iby'abapanga yaracumbikiye Kuri we avuga ko ari akarengane kuko ngo atigeze atumizwa mu mikirize y'urubanza ndetse kandi akabasohowe mu nzu atarabimenyeshejwe. Njyewe nta muntu kigeze amenyesha na polisi ubwayo ntigeze inyandikira ngo wenda nyisuzugure nange kuyitaba. Nta buyobozi bundi bweze bumpamagara ngo nange kubyitaba. Nje ntangajwe none aha muri iki muri aya masaha ndyamye ndwaye ndyamye hani wanje muri saro umukobwa wanje numva arambwira ati ga polisi yateyemo hano. Myanzuro y'ukiko barayizanye bayizana igihe cyararenze ndavuga se ruwisiye kuzanya imyanzuro y'urukiko iyi myanzuro iturutse hehe arambwa turubanza rwarabaye rwarabaye se rwabaye igihe ki urubanza ntazi ntanditseho ntaburanye hari cyanjye ubona kuri uyu mwanzuro nzaniye iriho umwesha nge karambwa ati ngeye icyo nzanye nzanye irangiza rubanza kugira ngo bagusohore mu nzu utange inzu yayizaye ariko se ibi ngisakarengane urubanza ntaburanye ni gute bavuga ngo muransohora mu nzu yanjye ibyo sukuba ndi kurengana kuri ubu arasaba kurenganurwa ndetse agashakirwa haba mu gihe ategereje kugana izindi nkiko ndumva icyo gukora nange umucyanyobeye nakora iki ntunguwe abantu baje kabyo ndi bavuga ngo ni gusahurira mu nduru banjugunye hanze ndwaye urumva nta no kwita ko nuna ndarwaye ntibitaye no ku muryango wanjye ngenze ngo zubeze ndagira ngo zindenganure kandi noneho zindwaneho nazinshakira ahantu naba ngiye kukurabona ko umuntu ndajya ku gasozi n'abana banjye n'abuzukuru n'iki ndafite ahantu nge ngo niba yatume nitonda nshake naho naba ngiye koko wenda nkomeze n'urubanza ariko mfite ahondi abaturanyi b'uyu muryango basanga ibi byakorewe murenza ari hohoterwa rikabije bagasaba inzego bireba kujya bamenyekanisha igihe umuntu akwiye kuvira mu nzu kuko nk'iyo urebye nk'abana bavuye ku ishuri bakaza bagasanga ibintu biri hanze ababyeyi bose bari hanze natwe twese twageze ikibazo nawe baba bakagombye kumubwira mbere yuko baza wubwe nyiri ubwita aravuga ati ntago bigeze bambwira ibi ngibi bansanze no mu nzu mu buriri basaba yuko nk'ubuyobozi cyangwa se namwe banyamakuru mugomba gutekereza uko umuntu agomba kubaho niba nakodeshaga nari umupangaye sibyo ubu tuvugana ibikoresho byanjye babishyize hanze ndabishyira hehe mumfashe kubona aho mbishyira ahubwo ikintu njyewe nenga nuko ibi bintu babimutunguje iyo baza kuba barabimumenyesheje agashaka uburyo iprogramu aho yimurira ibintu n'umuryango akanasezerera abapangayi bene inzu n'inzego bakaza kuza umuntu atakirimo ibi byose ntabwo byabibaye umuhesha w'inkiko w'umwuga bizimana Aloys abajijwe ku byo kuba bataramenyesheje uyu muryango ibyo kuva mu nzu nuko yadusubije ntabwo ari byo afite inyandiko twamumenyesheje n'ikimenyimenyi kuri polisi yakarere ka Gasabo n'umujyi wa Kigali baramuhamagaye kandi twaricaranye tugana kuri icyo kibazo mu gushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zigiye gufasha uyu muryango udafite ahuba ubuyobozi bw'umurenge bwavuze ko butari buze by'iki kibazo gusa ko nibusanga kwiye gufashwa buramushakira haba musasangwe providence n'umunyamabanga shingwa bikorwa mu murenge wa Gisozi ariko abaturage no bakwiye kumenya kwemera kwakira ibyavuye mu myanzuro y'urukiko akitegura kare bataraza kumusohora niyo question nibwo nari nibwo nyumvise ntago nari mbizi ariko icyo kintu abantu bakwiye kuba bakimenye bakatakira niba watsinzwe mu rukiko ukwiye kwakira ibyavuye mu rubanza barashaka imibereho nk'uko n'abandi banyarwanda bashaka uburyo babaho nidusanga ari mu cyiciro cy'abagomba gufashwa azafashwa nk'uko dufasha n'abandi banyarwanda bose batishoboye ibyo biraterwa n'icyiciro n'uburyo tumubonamo n'uburyo dusanzwe tumuzi yari umuturage utishoboye afashwa nk'abandi baturage batishoboye yaba ari umuntu nyine nawe ushoboye gukora ushaka indi mibereho nawe agashaka indi mibereho nk'uko n'abandi bose bashaka imibereho n'ibibatunga
Ni kenshi yakunze kumvikana imiryango isohorwa mu nzu kubera kutubahiriza imyanzuro y'inkiko, ba nyiri ugusohorwa bakagaragaza ko nta handi ho kuba bafite. Bamwe mu baturage bakavuga ko ari ugukemura ikibazo uteza ikindi, kuko ngo nubwo haba hakemuwe iby'inkiko zategetse, ariko biba ari undi mutwaro kuri leta wo gushakira imibereho abo baba basohoye mu nzu. Ibikwiye kuzigwaho hakazashaka igisubizo kirambye. Ariko ntibaze ngo binjire mu nzu y'umuntu basohore ibintu bajugunya hariya. Uyu munota niba urari urubanza rwabaye muri aba bapangaye akaba harimo ari ufite ubushobozi bwo kwenda afite nk'ibihumbi magana runaka mu nzu akaba agiye gushinga urundi rubanza. Icyo gihe turi korohereza inkiko cyangwa turi kuziremereza nk'abashize mu bikorwa iyi myanzuro y'inkiko. Isavio, Kwizera, TV1.